benshi bamenye ku mazina ya Dogiteri Nsabi. Ni umusore ukomoka mu karere ka Musanze dore kari naho n'ubundi yaje kwiga amashuri yisumbuye. Uyu musore avuga ko yakuriye mu buzima bubi cyane aho yavukiye mu muryango Kenya. Aho umuryango Kenya n'ubundi byari bisanzwe ngo papa wari umufundi ndetse na mama wakaba yarazwe yo gutera amarangi. Uyu musore kubera ubuzima bubi yabayeho yaje kuba yagira gucya afata ingamba zikomeye cyane. By'umwihariko abasha kuba yavuga ko agomba kuzakina komedi ndetse na filime hano mu gihugu cy'u Rwanda kandi akagera ku rwego yifuza. Ibi ngibi byose yabivuze kugira ngo cyangwa se yabitekereje kugira ngo arebe ko hari ikintu cyazatuma byibuze umuryango ubasha kuba wabaho mu buzima bwiza ndetse na ubwo abasha kuba yakiteza imbere ng'abandi bose agira n'amafaranga agiye atandukanye. Uyu musore yakomeje kugenda akora mu buryo bugiye butandukanye ndetse akomeza kugenda agaragaza impano ye idasanzwe gukina filime ndetse na komedi hano mu gihugu cy'u Rwanda. Kugeza ubwo ku bigo yigagaho byose byakomeza kugenda bimutumira kugira ngo abashe kuba yakinira abanyeshuri amatiyatira giye atandukanye. Uyu musore avuga ko byakomeje kugenda bifata indi ntera kugeza n'ubwo noneho yatangiye kugenda atumirwa no mu nama z'imirenge akagenda bakinira amatiyatire ndetse n'amafilime bigiye bitandukanye maze abitabiriye iyo nama bakaza kuba basusuruka mu buryo bukomeye cyane. Uyu musore akimara kubona ko ibintu bye bikomeje kugenda bikundwa n'abatari bake avuga ko yaje kuba yashinga timu ye yitwa Irebero TV. Ariyo yakomeje kugenda nakorana nayo umunsi ku munsi ndetse agakomeza kugenda yitabira n'imiganda igitandukanye by'umwihariko nk'umuganda w'ukwezi usanzwe unakorwa hano mu gihugu cy'u Rwanda. Agakomeza kugenda aratumirwa n'abayobozi bagiye batandukanye b'imirenge kugira ngo abashe kuba yakifashishwa mu gususurutsa abaturage bitabiriye umuganda. Uyu musore akimara kubona ko ibintu bye bikomeje kugenda bikundwa ndetse yaje kuba yashaka urubuga agomba kuzajya acururizaho izi filime ndetse na komedi bye. Atangira kugenda shootinga mu buryo bugoranye cyane kuko yavugaga ko rwose amashusho ye yari ari hasi cyane bitewe n'uko ari amashusho yabaga yafashwe na telefone bitewe n'uko n'ubundi atabonaga ubushobozi bwo kuba yakodesha kamera cyangwa se nkashaka n'abakameramani bagiye batandukanye bamufatira amashusho ari ku rwego rwo hejuru. Inzira y'uyu musore cyangwa se iterambere ry'uyu musore ryaramugoye cyane kugeza ubwo kuri ubu ngubu rwose akomeza kugenda anagaragaza icyizere cy'uko n'abandi bakiri hasi nabo bashobora kuzagafata. Nubwo hariho benshi na nubu ngubu rwose bamubona mu myenda akunze kwambara n'ubundi ni inkweto za bodaboda, ikote rya kostimu, agakwefero ndetse n'uturinete na karuvati ye. Ibi ngibi benshi iyo babibonye babona ko nubwo uyu musore arimo kugenda agaragara ahantu hose ndetse akaba amaze kuba nka virusi ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye bagakomeza kugenda bavuga ko rero uyu musore n'ubundi ngo nta giceri yigirira bitewe n'imyenda akunze kugaragaramo yambaye. Gusa ibi ngibi uko ubitekereza siko biri kuko uyu musore amaze kwiyubaka mu buryo bukomeye cyane amaze kwigwizaho imitungo itari mike. Ni nayo ngira ngo tubashe kuba twayigarukaho noneho mu buryo burambuye ubashe kuba warebera hamwe byinshi bikomeje kugenda bigaruka kuri uyu musore ndetse n'ubuhanga budasanzwe akomeje kugenda azana muri sinema nyarwanda. Dore ko uwavuga ko rwose amaze kuba yashyira itafari rikomeye cyane kuri sinema nyarwanda ataba yibeshye. Dore ko akomeje kugenda cuduhigo ndetse agakomeza kugenda agaragara ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye by'umwihariko ku maca nakunze gucaho filime zigiye zitandukanye. Nk'ubu ngubu nakubwira nka filime n'ubundi ica kuri cano yitwa Kiraman Empire n'ubundi ni filime yitwa My Heart akaba ari filime ikomeje kugenda ikundwa n'abatari bake. Bitewe n'uko uyu musore witwa Dogiteri Nsabi cyangwa se mumaze kumenyera ku izina rya Dogiteri Nsabi ari kumwe n'umukobwa witwa Nyambo, abangaba bose bakaba bakomeje kugenda bakora ibitangaza muri iyi filime aho bakomeje kugenda batanga inyigisho nziza cyane ndetse gakomeza kugenda zikundwa n'abatari bake. Uwavuga iby'uyu musore amaze kuba yakora mu myaka ibiri yonyine amaze agaragaye muri filime zigiye zitandukanye no mu gihugu cy'u Rwanda ntabwo yabirangiza. Gusa nunahanga muri aka kanya ndagira ngo tubashe kurebera hamwe byinshi ku bikomeje kugenda bivugwa ko Dogiteri Nsabi rwose amaze kuba yaba umuherwe ku rwego rwo hejuru ndetse tubashe kuba twarebera hamwe imitungo idasanzwe amaze kuba yakigwizaho. Icyo ngusaba ni ukunega amatwi ndetse ugakanda no kuri subscribe ntabwo bigoye ni ukureba aho ngaho munsi ya video mu ruhande rw'iburyo urabona ahantu hari akabuto k'umweru kanditseho akajambo subscribe akunga kugakanda inshuro imwe yonyine gusa urahita ubona utuntu tujambo dutatu turi utuntu two tuzogera emeza kuko hejuru ubundi gihe cyose tuzadushyiraho inkuru cyangwa se ikiganiro nawe ujye ubashe kuba wakibona mu ba mbere ndetse turusheho no kujya gatanu kuri gatanu mu nkuru ndetse n'ibiganiro byinshi byiza bigiye bitandukanye tugenda tukugezaho umunsi ku munsi. N'ubundi niba amaze gukanda subscribe ngiye nguhaye ikaze. Ni Dogiteri Nsabi ni umusore ukomeje kugenda amenyekana mu buryo bukomeye cyane bitewe n'uko akomeje kugenda yigaragaza cyangwa se akina filime zigiye zitandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda.
Ibi bikamuhereza igikundiro cyane cyo gukundwa n'abatari bake hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yarwo, ndetse yewe nawe bigakomeza kugenda bimuha umugati wa buri munsi. Dogiteri Nsabi ni umusore ukomoka mu karere ka Musanze. We yatangaje ko rwose yakuriye mu muryango ukennye cyane, gusa akavuga ko rwose nubwo yavukira mu muryango ukennye ariko ashobora kuzawuteza imbere, cyangwa se akaba ariwo ushobora kuzawugira gucya akawuhindurira amateka. Nibyo koko ibi ngibi byatangiye kujya mu bikorwa, kuko uyu musore Dogiteri Nsabi none ahangaha tuvugana cyano yitwa Rebero TV ashobora kuba yayikuraho amafaranga agera kuri miliyoni 6 mu gihe kingana n'ukwezi kumwe konyine. Aya mafaranga n'ubundi agenda yifashishamo mu gushutinga yandi mavideo agiye atandukanye, ndetse no kugira gucya akabasha kuba yahemba abandi bakinnyi bagiye batandukanye bagenda bafatanya umunsi ku munsi mu kugenda n'ubundi bashutinga aya mavideo. Nubwo ahembwa miliyoni 6 zinjijwa na channel yitwa Irebero TV, ntabwo twabashije gushyiraho amafaranga kura kuri channel yitwa Kiramani Empire, n'ubundi nayo akunze gukoreraho inshuro nyinshi cyangwa se agakunda kuyigaragaraho inshuro nyinshi, hamwe n'andi macanagi yatandukanye yose agenda atambutsa filime zigiye zitandukanye ndetse n'amakomedi agenda akoreraho, n'ibiraka byo kwamamaza agenda ahabwa, ndetse n'ama interview agenda akora nabwo akagenda yishyurwa amafaranga atari make. Byose turaje kubikusanyiriza hamwe ubashe kuba wabona amafaranga adasanzwe ari ku kigero cyo hejuru, ubashe kuba wamenya amafaranga menshi cyane uyu musore amaze kuba yakigwizaho mu gihe kingana n'imyaka 2 yonyine agaragaye muri sinema nyarwanda. Dogiteri Nsabi makuru hari avuga ko amaze kuzuza inzu ifite agaciro ka miliyoni 30 mu mugi wa Kigali. Ibi ngibi ni bake babashije kuba babigeraho, cyangwa se ni bake bagiye babona amafaranga agera kuri miliyoni 30 mu gihe kingana n'imyaka 2 yonyine. Kuko uyu musore Dogiteri Nsabi we navuga ko ari wuciyaga kuko kuba yakira mu gihe gitoya cyane, nubwo benshi bakomeza kugenda babona ko rwose nta kintu afite bitewe n'imyenda akunze kugaragara yambaye muri filime zigiye zitandukanye ndetse na komedi. Gusa uyu musore Dogiteri Nsabi biravugwa ko rwose amafaranga afite kuri ubu ngubu ndetse n'imodoka arimo kugenda apanga kuba yagura, n'ubundi ari imodoka nk'ihagaze agaciro ka miliyoni 150. Ni bakeya hano mu gihugu cy'u Rwanda batunze iyo modoka ifite ako gaciro kangana gutyo, usibye umuhanzi Bruce Melody navuga ko atunze ifite agaciro ka miliyoni 200, ndetse ni nawe uza kuyisonga mu bafite imodoka zihenze hano mu gihugu cy'u Rwanda. Kazi nyuma ya nyakuba Perezida Paul Kagame. Dogiteri Nsabi akomeje kugenda bakimenwa bose, ndetse agakundwa n'abatari bake kubera ubujya akomeje kugenda atembagaza imitima y'abatari bake. Ni byinshi bikomeje kugenda bivuga kuri uyu musore Dogiteri Nsabi, ndetse ni nabyo nshaka kugira ngo tubashe kuba twabirondura mu kiganiro cyacu cya kabiri, dore ko iki ngiki cyo n'ubundi gisa naho ari introduction tubashije kuba twakora kugira ngo bashe kuba wamenya byinshi noneho mu kiganiro kiraza kuba kirambuye. Ni mukanya gato ya cyane, nabwo bigoye icyo usabwa kugira ngo ubashe kubona ikiganiro kirambuye no gukanda kuri subscribe nyaboneka ukarebaho ngo munsi ya video ni mu ruhande rw'iburyo urahita ubona ahantu hari akabuto kumweru kanditseho akajambo subscribe, ako ngako gakandeho inshuro yonyine gusa, urahita ubona utundi tujambo dutatu turi utuntu tw'utuzogera gakandeho inshuro imwe yemeza kuri ako ngako ko hejuru, ubundi igihe cyose tuzadushyiraho inkuru cyangwa se ikiganiro najya ubashe kuba wakibona mu ba mbere, ndetse turushaho no kujya tubona 5 kuri 5 mu makuru ndetse n'ibiganiro byinshi byiza bigiye bitandukanye tugeze.